umwana akeneye gukura nawe ukagira umumaro mu murimo wawe. Amen. Haleluya. Umwana akeneye gukura nawe ugatangira gutekereza ubwami, ugatangira niba warahamagawe muri ministeri, hajya ni ministeri yitwa Ministry Excellent Life in God International Ministries, ukamenya ngo hari iriya ministeri ntabwo yijyamo kureba abantu bayirimo, ahubwo njyayo kuko umwami yamamagariye kuhaba kandi nitekereza kuko ubwami bw'Imana ndi kwawe gutera cyangwa kuba rubejo n'uyu munsi ni kuri kane ariko iyo n'Imana yonyine niyo itagihinduka kuko iruzuye, ariko twebwe duhamagarirwa gutera intambwe y'ukura. Haleluya. Duhamagarirwa gutera intambwe y'uguhinduka. Umuntu ukuze ntatinda kuba agomba kumusengera, agatinda kuba agomba gusengera akengera. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Ntabwo akenera gukorerwa cyane, ahubwo akenera gukorera abantu. Tujye gusenga Imana. Mbese uri mu rugendo rwo gukura cyangwa waragwigiye wabaguye ingwingi? Umwana w'Imana ntabwo apfa kuvuga, abumbura akanwa afite impamvu agiye kuvuga. Ntabwo abantu babumbura akanwa ngo nawe abumbura akanwa. Umwana w'Imana abumbura akanwa kuko ari igihe cyo kubumbura akanwa, kandi akavuga kuko ari igihe cyo kuvuga. Umwana w'Imana ukuze kura ahindutse wabaye cyane migisha, amaraso ya Yesu arakuhagiye, wogejwe na Yesu watunganijwe amaraso, haruko yakuhagisha amaraso mesinya mbayo yawiyera. Imana umugisha, twongere dukomere Imana amashyi. Haleluya. Ashimwe Imana yagiye neza, kamere zimufasha umugisha. Yesu ashimwe. Haleluya. Mbonye ntabwo namukuye mu gusenga cyane, ahubwo namukuye mu gukorera Imana. Yesu ashimwe. Ntabwo nigeze nsengera umugore kuko ntabwo nari nzi ko nzashaka umugore. Numvaga ntazashaka umugore kuko umugore uzanisha umwanya wo gukorera Imana. Namaze imyaka 2 maje gukizwa, maje kwihana, nakijwe n'umukristo waguye. Maje gukizwa numva mu Yesu cyane, soma inkuru za Paulo numva nzamera nka Paulo. Ibintu by'abagore nta mwanya wa keya nabona. Numva ko nzakorera Imana celibateri kugira ngo maximize imbaraga zanjye kugira nzavuye mu isi. Ariko igihe kigeze Imana irambwira ngo hoya, ntabwo ariko bimeze. Nese kubera iki kandi sinzi? Irambwira ngo uwo nzaguha azagufasha kumva. Yesu ashimwe. Irambwira ngo uzafata hepfo nawe afate haruguru mu nkorere. Yesu ashimwe. Haleluya. Kandi ndashima Imana yuko ibyo yasezeranije yabikoze. Nta kintu cyiza mu kubana n'umuntu mwese mufite umutima umwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Ubwo nibaje kwemera Imana yuko ngomba gushaka umugore, Imana yarambwiye ngo umugore nzaguha ngo muzahuza muri byose. Namaze igihe kinini ndabagiza byarancanze. Abakobwa twiganaga navugana nabo numva wapi. Nababwira ngiye umuriro waba uri kwaka ubwami bw'Imana ubutumwa bwiza n'ibyo byari bibugewe. Nagaga n'abakobwa numva bamwe amazu ya hehe, akazi ka hehe, abagabo baracyari bumva ntabwo twahuza. Umva nta mukobwa tuzigera duhuza. Yesu ashimwe. Haleluya. Ndashimana ko yampaye umukobwa duhuza. Amen. Ibindi ni details bijya. Yesu ashimwe. Ndajya mu dusangire ijambo ry'Imana. Amen. Katuvugane bukeya mu ijambo ry'Imana. Reka twongere turagize Imana. Data mu izina rya Yesu, tugushimiye neza n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Tugushimiye yuko duhaye Mana guteranira hamwe na bene data muri uyu mwanya w'umugisha data. Nsabye umugisha mu ijambo ryawe. Uvugane na buri wese Mana, hagaritse imigambi yose y'umubi, ibitekerezo byose bitayoboka Imana. Ndabyanze mu izina rya Yesu. Ndafata ibitekerezo mu mitima y'abantu bigomorera Kristo mu izina rya Yesu Kristo. Bana natwe uvugane na buri wese mu izina ry'Umwami Yesu. Amen. Haleluya. Reka dusangire amagambo ari mu gitabo cy'Abefeso, urwandiko Paulo yandikiye Abefeso igice cya 4. Haleluya. Munyemerere duhere ku murongo wa 11 kugera gatoya, ntacyo twagera hepfo kwa 16.
nubwo cyane cyane nshaka kuvuga kuri 15 ariko reka duhere kuri 11 aravuga ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza ubutumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganizwe rwose gukora umurimo wo kugaburira iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse amen rw'igihagararo cya Kristo amen urugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo 14 kugira ngo tudakomeza kuba abana duteragamanwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya 15 ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo dukurire muri we muri byose uwo ni we mutwe ari wo Kristo kuri uwo ni umubiri wose uterana neza ugafatanwa n'uko ingingo zose zigirirana nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo cyagenewe muri Kristo uwo ni umubiri ukura gukura kwawo kugira ngo ukunzwe mu rukundo amen haleluya haleluya asubira mu 14:15 aravuga ngo kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose n'imigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo dukurire muri we muri byose uwo ni we mutwe ari wo Kristo amen Yesu ashimwe haleluya ahubwo dukurire muri we muri byose gukura ijambo nashatse ko tuganiraho uyu mwanya ni ijambo rimwe ryitwa gukura haleluya gukura ni iki ngira ngo iyi sare turimo yadufasha gusobanukirwa neza gukura ndabona harimo abantu mu ngeri zose afite imyaka 3 n'abanza barimo bari kuba bari kurira abamama babo yose ntabwo bari kure cyane iyo ngiyo Yesu ashimwe haleluya n'abandi nabo bari kuzenguruka ntubaze ibintu byinshi bari muri itanu n'ingahe n'abandi nabo batangiye kamera kugira anniversaire bakanashima n'Imana Yesu ashimwe haleluya bakajya imbere y'abantu bati nanjye umunsi ndashima haleluya ariko kubyara ni byiza Yesu ashimwe haleluya n'abandi nabo baza kubitekerezaho bakicara ku ntebe z'inyuma mwabonye abantu batangiye kujya myaka 10 n'ingahe nabo bajya kuva kwiteza abanza bakajya inyuma ate ubundi bintu ba papa na mama bakurikiye n'ibikireka tubaze tugitegereze neza tubirebe Yesu ashimwe haleluya amen haleluya akagera n'abandi rero bameze nkatwe nyine bameze ngo twakurikiye inzira twebwe ni iyi ngiyi cyangwa ni iyi ngiyi Yesu ashimwe haleluya umuntu iyo avutse arakura nta kintu kinezeza umubyeyi nko kubona umwana wiwe ari gukura haleluya kandi reka mubwire mwene data buri etape yose yo gukura k'umwana inezeza umubyeyi guhera umunsi avuka ndabyibuka abana banjye iyo bavukaga bo bamazima imyaka batavuka nk'ingayane nuko bakuru bababere nabi ngo dushaka agahinja mu kandi gasigara apana twaba tujya kureba tukagusigaho dushaka agahinja gasigara Imana yagera abana batanu bashaka kandi gahinja ntabwo byoroshye Yesu ashimwe haleluya ariko kakivuka yoka bakarikeza akariminyuka yibi udutoki tunarwara dutoya utuntu twose dutoya ubona nyine natwe Yesu ashimwe ariko ukabona nyine kare ni keza rwose wagafata ukumva ntiwakarekura papa haleluya Yesu ashimwe ibyo mvuga muri kubyumva Yesu ashimwe mu minsi mikeya wajya kumbuka ukabona gatangiye guseka n'uduhanganye ukumva ni nawe Yesu ashimwe haleluya mu minsi akamenya utwinyo tubiri tumeze nk'utwa simbizi ariko ukabona nizikwiza we ubundi kakagenda gataraguza iki turahasi ko ni byiza hari n'umuntu wanjye mfite n'abafite akana kageze mu myaka buri munsi update agenda update kurubuga kandi guhaguruka kari turahasi kayagutse ukabona nyine biramushimishije
wese byiza cyane. Amen. Haleluya. Nanjye banjyeyo nyine nabona bagiye kwiga ariko kameno baje kugira ibitekerezo batagiye kumenya kuvuga ati ariko papa ibintu ndabona tugomba kuganiraho neza. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko buri wese akanezererwa icyiciro umwana wiwe agezeho akura. Yesu ashimwe. Nta kibazo umubyeyi ufite umwana w'ukwezi kumwe agira iyo ari kumuhindura pampers siko bimeze. Abikora nezerewe cyane ndetse afite karirimba yangiriye neza akago ese nyenda kayanduje yo yangiriye neza nta kibazo na gitoya. Yesu ashimwe. Haleluya. Kuko buri etape yose yo gukura k'umwana inezeza umubyeyi. Nubwo ibyo bari gukora bari iby'abana yari gutora icyondo agira gute yubaka amazu y'icyondo n'ibiki byose binezeza umubyeyi kuko niyo etape ariho. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko Imana iwanjye yabaye abana benshi mu buryo bwinshi. Mfite n'abasore bakuru bafite imyaka 17, 18, 19, 20 n'abari muri 20. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko ndamucenja nje naza mvuye nk'ahangaha nagerayo ugasanga ari gutoba ibyondo ari kugira gute ubundi yinyariye yageze gute n'abandi Jesus Christ. Reka marise hajya cyajya mutayi tuzamuka umusozi byakomeye. Wa muhungu w'imyaka 20 yatangiye kugira gute ikibazo si ugutoba icyondo, ikibazo ni ukugitoba ufite imyaka 25. Ikibazo su gusoba mu myenda ariko ikibazo ni ukubikora ufite imyaka 20. Ikibazo si ugukenera kwambika pampers ariko ikibazo ni ukugira umwana w'imyaka 12 gucambika pampers utangira kurira umwana wanjye yabaye depi. Musengere mumfashe umwana wanjye yabaye umwana wanjye rwose mumfashirwe uko muganze gukora kubera iki. Ntabwo ari ikibazo cy'uko byamunaniye kuvuga. Ikibazo ni uko igihe cyo kuvuga cyageze akaba cyararenze ataramenya kuvuga ururimi rwe bikagaragara yuko rutazigera ruvuga. Yesu ashimwe. Rero ijambo ry'Imana ryavuze ngo kugira ngo natwe tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyana hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya, ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo dukuriye muri we muri byose. Amen. Vuga ngo dukurire muri we, dukurire muri Yesu, dutere intambwe. Twaravutse birashoboka yuko urahanga utaranavuka nacyo ni ikibazo ariko wenda reka tuze kukigeraho turi gusoza. Ariko reka mvugane n'abantu bavutse. Yesu yaravuze ngo utabyawe bwa kabiri ntushobora kubona ubwami bw'Imana. Iyo ukijijwe ubuvutsi bwa kabiri mu bwami bw'Imana buri agahinja. Yesu ashimwe. Uburi agahinja buryo ushobora kuba ufite doktora cyangwa se warize ntubaze ibyo wize ariko buri agahinja. Arigera agera ahantu ugasanga hari uruhinja mu bikoresho amajerekani. Imvugo mvuga ntabwo ari umubiri n'umwuka. Nagahinja ko mu buryo bw'umwuka batera ijerekani. Yarakijijwe haranamenya naho batari yanditse ati rero twakugize umudiyakoni. What is that? Urajya gukora iki? Tugoye pastor ujya gupastora iki utarangwa mu bugamba bw'umwuka ngo wicikaye n'udubu utwagara ati mbere yuko rwana na Goliati narwanye n'intare n'idubu. Igihe kimwe nagize ikibazo nari ndi kumwe na madamu twari mu gihe kigoye cyane mbona tugiye kubura ndangije ndabwira madamu ndabwira Imana ishimwe icyara dusenga Imana ndabona mureke dutere haleluya. Hagati ibi bintu ni ibiki ndabwira mu mateka yanjye ntabwo nari mfite ubuhamya bw'uko naburaye ariko Imana ishimwe yuko uhaye ubuhamya bw'uko naburaye. Arajana mwereka n'ubundi wowe kunsubiza mu mashuri neza bayana yanyuze mu kera none nyaguherekejemo ndashima Imana yanyujemo narwanye n'ihuru umutubu ndwanye n'intare ntabwo nzatiye Goliati uzahangara Goliati ute utarwanye n'intare n'itubu. Bene data reka babwire Imana ikeneye ko dukura ukareka kuba uruhinja bakomeza baratata pasiteri nsengera pasiteri nsengera pasiteri nsengera yo pasiteri. Hari umugabo twakorana umurimo w'Imana ahantu hamwe hafi ya buri gihe yaza akavuga ngo
nuko yaguye mu cyaha Imana ikubabarire ntuzongere nyine nkuko protokole zimeze z'itorero ngo bakamushyira hanze y'itorero baraza bakamugarura ejo none umusengere nongere umusengere akagenda tukamusengera yagize ejo umusengere nongere kabiri gatatu nongere kane gatanu nongere ntabwo bikwiriye muco ukwiriye gutera intambwe ugakura mu gukiranuka ugatangira kwera imbuto z'abantu b'Imana va mu bwana rekeraho kwituma mu maranshi rekeraho kwihana ibyaha by'abapagani bene ndakareka babwira mama Nisi madamu imfura yacu yitwa Nisi yavuze ngo umukristo ngo bagira gutanga abasha kuva mu cyaha ariko ntabwo akora icyaha Yesu ashimwe cyane ibyo ni ukuri niko bimeze ariko reka mwongereho akangaka umukristo umukiranutsi hari ibyaha bimwe agomba kurenga Yesu ashimwe birashoboka ko wacibwamo yego ariko ntabwo waba namugiye niyo ukiguyemo rimwe uba wakiriye isomo rivuga ngo never again. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Imani ikeneye gukura ukava mu bwana. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari ahantu dukorera umurimo w'Imana hari details zimwe ntajya nitaho cyane kuko nabuze ntacyo zimara ubwami bw'Imana. Hari abantu twaciye mu isi yashize noneho turishyana kugira ngo bakunze umurimo w'Imana rwose bafashijwe n'iki byose. Ibiteka biraza gusa pastor hano mugira gahunda zo gufasha abakene no kugira gute ufite compassion iki ntabwo turagira ariko mwami nabishima izaza kandi nibitaraza icyo tuzi nuko icyo yaduhamagariye gukora turi kugikora aho yamagariye ku compassion nabo bari kuzikora njyewe mwami yahamagariye mu ishamba ariko mukendurira ikize ubukiko bw'abari kurimuka ndi cya compassion biza bikurikiraho yumvishe ko nta compassion hari sinogeye kumubona ukwiriye gukura ukamenya impamvu y'ibyo uri gukora ukamenya ngo ndi mu murimo w'Imana si runaka ndeho si pastor ndeho ndakurikiye umwami wampamagaye. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Iyo umwana akiri mutoya nk'aba batwohereza kwiga ku ishuri amashuri na hano y'amashuri baza bari bakatera umutsinda zakugira gute zaguhemba kabisa zakurigurira sinzi niba ari uduki wagurira zakugura akagare n'iki umwana ikoza kurika kurika iyo umwana amaze gukura ahubwo ategura ajya gukora uyede ubone ayo gutanga kuko wamenye agaciro ko kwiga. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana ikeneye yuko abana bayo bakura bagatera intambwe bakagira aho bagera. Reka babwire ibintu bitatu ubundi dusenga Imana biranga abana. Ikintu cya mbere umwana arangwa no kwikunda kwirebaho. Njyewe uzafata umuneke ushyira aha ngaha ucemo ibice bibiri bitangana ubundi ubwira abana bawe babiri ngo nimuze bazarwanira cya gice kinini wagize. Siko bimeze kubera iki oya uzima buriya rero abana n'abana beza ko kumugana abana ntabwo bishimye kibaye barimo bakigaragariza aho ngaho ariko barabona iki cyane no kwikunda no kwirebaho niyo kamere yacu y'icyaha ariko barayigaragaza kuko ntabwo baba bafite ubucakura bwo kuyihisha. Yesu ashimwe. Haleluya. N'umukristo ukiri umwana aranga no kwikunda kwirebaho amasengesho yiwe Mana uzampa umugore ryari Mana uzampa umugabo ryari Mana uzampa ibikire uzampa inzu ryari Mana uzampa abana Mana uzaza njyewe igihe kirageze gutera intambwe uve muri cyewe utangire gusengera abandi. Igihe kirageze mutangire wiyiriza ubusa. Hari umugabo twasenganaga Imana yamuhaye amasengesho y'iminsi 20 yaramubwiye ngo genda usenge amasengesho yo kwiyiriza ubusa uzayavamo ari uko ubwiye. Yaragiye ageze ku munsi wa 21 Satani aramutera umunsi wa 21 wa 10 azara wa 10 azayihinduye ni murundere yasengeraga iki
Manya yamuzaniye izina ry'umuntu wo muri Senegal, uwo muntu namuzi naranamubona, ntazigera namubona hari sinzi n'abana kiri. Namwanduye n'umuntu umugaragu wanjye muri Senegal, afite ikibazo kiniki, injira mu masengesho yo kumusengera wirije ubusa, uzasohokamo ariko mbikubwiye. Nzaramba yinjira mu buryo ayasenga yirije ubusa, ari gusengera umuntu atazi. Ukeneye kugera ku rwego rwo gutangira gusengera nawe utazi, kuko gusa ibyo biteza imbere ubwami bwe. Ukeneye kugera ku rwego ubwami bw'Imana bufite agaciro kuruta icyubahiro n'ubwami bwawe. Haleluya, Yesu ashimwe. Ukeneye gutera intambwe yo gukura. Iyo umuntu akuze atangira kwita kuri barumuna biwe. Iyo wasize ibyo bicira mu rugo ntabwo ahita avuga ngo reka mbige ataraza kugira ngo asange ibyanjye nabikuyeho. Iyo umwana akuze aravuga ati ndabona ibiryo mama yasize ari bicira cyangwa se papa sinzi ringaniye bwaraje, reka ibi ngibi ngende bireke njye mbasha kwihangana, ariko ba petit frere ntibakihangana, reka bayo baruke uwo n'umwana utangiye gukura. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Umwana utangiye gukura nawe atangira gutekerereza urugo nk'uko ababyeyi be barutekerereza. Amen, haleluya, haleluya. Ariko umwana ukiri mutoya ukiri uruhinja aba yirebaho, ibyiza byose ni jyewe, ibyiza byose ni jyewe, ibyiza byose ni jyewe, ibyo abandi ntubimubaze, ibyiza byose ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni ibyanjye n'abana banjye. Niko twese bibarya ni iby'uwo mucuruzi. Buriya hari indirimbo zimwe dukwiye kujya turirimba twakumva bitarimo tumati ahubwo njye ntabwo naririmba. Siko bimeze se, ukareka kubesha Imana ukavuga ati Imana mbere yuko ndirimba hano banza umpindure kuko ntabwo ndahagera pe. Kuvuga ngo ibintu byanjye byose ni ibyawe, reka ni ibyanjye ndaye ibintu byo kumara ibintu byose uretse. Haleluya, ukwiye gutera intambwe yo kumenya yuko uri igisonga cy'umwana, uri jera w'ibyo Imana yaguhaye. Ibyo ngibyo ni iby'abana bakuze, niyo mitekerereze y'abantu bakuze. Amen. Ikindi kintu cya kabiri kiranga umwana akunda guha agaciro ibintu bidakomeye, ibintu by'amafuti biramubabaza. Bandiriye umuneke, banjyanye umwenda, bagize gute, bavuze muri korali, bandebye nabi. Yesu ashimwe. Pasiteri njyewe ntabwo yansuhuje, njye ntabwo nkunda, biragaragara yuko ari ahantu abantu bakutore, njye ntabwo bajya bankunda, njye ntabwo nzasubirayo gusenga kwanza. Yesu ashimwe. Kubera iki ubwana hari intambara nyinshi mu murimo w'Imana turwana zidaturuka mu kuba Satani yakajije umurego, zituruka mu kuba turi kudiringa n'ubwana. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwana ahereza agaciro ibintu bidakomeye. Bafashwe biswi ebyiri njyewe bampaye imwe. Umwana yamaze gukura agasanga mu bw'ibyo byashize aravuga ngo okay niko byagenze akihangana agategereza. Kimwe mu bintu biranga umukristo maze gukura nuko agira ikintu cyitwa kwihangana. Ntabwo apfa gukomeretswa n'ibibonetse byose. Yesu ashimwe. Haleluya, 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 haleluya. Abazi ibyo guha agaciro n'ibyo gutesha agaciro. Mesi yashize natumiye umuntu umwe muri gahunda twari dufite ku rusengero. Arangije arambwira ati turamenyeranye, ntabwo uzi yuko njyewe ndi umuntu wo mu itorero ingana. Turagira ngo abantu bandebe nabi, sinishoboreye da. Yambwiye ijambo reka ndibabwire ariko sindababwira byose kugira ngo bitabongera. Arambwira ngo njyewe ndi umuntu, avuga iryo torero asengeramo kugira ngo mutamenya ariko ndikubabwira ngo njyewe ndi uwo muri iryo torero ngo w'umwimerere, ngo nk'uko bavuga ngo itorero rya tuzajya mu ijuru tudapfuye, njyewe ndi uwo muri tuzajya mu ijuru tudapfuye w'umwimerere. Ibyo navuze sinzi nawe uri kubyumva, babyumva barabyumva. Nanjye ndamubwira nti nari nzi yuko uri umukristo w'umwimerere. Yesu ashimwe. Haleluya, amen. Ufite ubwoba bw'uko abantu bakubona. Umuntu ukoze mu mwuka ntagagira ubwoba bw'uko abantu bamubona.
polisi bamagarika ariko se bamuhagaritse na Yesu buryo bari baramuhagaritse. Yesu ashimwe kugeza igihe baravuze ngo nuzatura yuko ari Kristo tuzamuca mu isinagogi niwe bari barahereyeho. niba warakurikiye umwana ugiye gutera intambwe yo kugera aho udahangayikishwa nuko abantu bakubona, ugahangayikishwa nuko umwana akubona. iyo ugihangayikishwa nuko abantu bakubona uba uri imbata y'abantu. Yesu yaduhamagariye kuba imbata ziwe, ntabwo turi imbata z'abantu, turi imbata za Kristo. niba duhangayikisha ngo tumunezeze. Haleluya. niba dushikamishije imitima yacu kumanywa na nijoro, imitima yacu itera itekereza uko twamunezeza, ntabwo itera itekereza uko twanezeza abana b'abantu. abana b'abantu bameze nka televiziyo ifite telekomande iri mu biganza bya Satani. izo televiziyo murazizi, ifite telekomande. iyo televiziyo y'u Rwanda itangiye gushyira ibintu bitakuryohera bati reka nshyire kuri TV1, yagera ati reka nshyire kuri nizere. abana b'abantu bameze nk'ibyo ngibyo. iyo ushatse kubanezeza umwanzi abafata telekomande, mwaka imubwira ijambo ribi. ntuzigere ugira intego yo kunezeza abana b'abantu, uzagira intego yo kunezeza umwami wawe. abari mu ruhande rwe bazanezerwa. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. umuntu ukuze mu mwuka aba azi ibifite agaciro n'iby'agaciro gatoya. reka mubwire, nta kintu wamukangisha. Haleluya. nta kintu wamukangisha. ukeneye gutera intambwe ugakura. Amen. nigeze mwatize cyane. Yesu ashimwe. abo turi kumwe. Amen. Haleluya. Haleluya. ngo hari gufasha kukwiriye niko ijambo ry'Imana rivuga. Yesu ashimwe. Amen. guha agaciro ibintu bidakomeye. amagambo bamuvuze madamu igihe kimwe yigeze kuza yarabaye cyane cyose. sheri ko bimeze gute bavuze ko tumuzi. bavuze ko umuzi. Fera ninde wabivuze ko umuntu n'abandi babivuze. ese nje abivuze kurubuza probleme nawe uzaza kugushaka nta n'ukugaburira nta n'ibyo by'ibibazo. ese natashye tasha agaciro y'ibintu bitekanye. uziko abantu baje gusaba imbabazi. ese undi abantu bameze nka telekomande y'Imana yategeye kanzeho na Satani agenda akakandaho. ntukabatindeho, kora ibyo umwami ashaka. Yesu ashimwe. ni ibyo guha agaciro, ni ibyo gutera agaciro. Haleluya. umuntu ukuze mu mwuka ntababazwa gusa. Haleluya. ijoro ry'ejo bundi nagize inzozi zirantangaza. nabonaga meze muri hasi none hari abantu bari muri etaje. abo bantu nkunda kubasengera ngira ngo hari niyo mpamvu. noneho nabonaga bari kuci, uzi ko akunda umuntu yikaye agaciro. nabona bari kuci andi hasi nkagisama, nkamubwira ngo Yesu akumugisha. undi namubwira ndagukunda. mbona ndabibabwiye benshi mbona byabaye byinshi baciye amacanga ushwiye ibikoro. ndangije umwe aravuga ngo ubundi ko ntacyo uvuga, wowe tutavuga nyine ngo ugire ibyo uvuga. barakaye. ndabwira ngo icyo kizi icyo mvuga ntabwo mwacyumva, ahubwo se mwanyemera tugasenga. barandeba. ndavuze hari ufite ikibazo. barambwira ngo baraceceka. ngiye kubona mbona barahagurutse. abahagurutse ndabase mufite icyo kibazo mufite? baracecetse. ndabwira cyangwa bashaka ko dusenga. baravuga ngo yego. mpita mpaguruka ndasenga. ngihaguruka nagiye kubona mbona bimeze nk'aho nicaye hejuru murabona ahantu hari podium. mbona ndi kuri podium ndi gusenga. ndi kuri podium nabo bari gusenga ariko bo bari hasi. reka mubwire niba ushaka ubutware ko Imana iguha ubutware no ku bantu, igakugira umutima wa Kristo, igakugira imbabazi ku bakugirira nabi, igagutesha agaciro ibitutsi abantu bagutuka, igagukomeza urugendo umwami yaguhamagariye utitaye ku byo abantu bakora. Haleluya.
akomeza urugendo. Yesu ashimwe, akomeza gukora umurimo data yamuhamagariye atitaye ku buryo abantu babibona nuko bamufata. Keneye gukora mu mwuka. Mani keneye abagaragu bakuze. Yesu ashimwe. Nageze muri iki kiganiro cy'umukobwa umwe avuga njye navuye muri ADPR yavugaga ADPR ubwo abatigera byo muri ADPR nasanze abantu baho nta rukundo bagira, njye nagize gutya nta rukundo bagira, none naragiye. Mana yanjye urukundo agiye kurushaka he? Ahantu hatagerwa n'umugisha ibibina naho rero ntaho Nijuru tutazababara, nijuru batazadutuka, nijuru tutazacera, nijuru tutazahura n'ibyo byose. Ariko tukiri mu isi dufashigiye mu ntambara, urwana intambara nziza. Haleluya. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Urwana intambara nziza, Kristo ni imbaraga zawe, fata ubugingo bwawe bw'ubuheshyi bw'ishimo. Haleluya. Urwana intambara nziza. Iyo umusirikare ari mu ntambara amenya igihe cyo kurasa n'igihe kitari cyo kurasa, amenya amasasu ahereza agaciro. Umwana w'Imana ntabwo apfa kuvuga, abumbura akanwa afite impamvu agiye kuvuga. Ntabwo abantu babumbura akanwa ngo nawe abumbura akanwa. Umwana w'Imana abumbura akanwa kuko ari igihe cyo kubumbura akanwa, kandi akavuga kuko ari igihe cyo kuvuga. Umwana w'Imana ukuze kura. Amen. Icyagatatu dusenga Imana. Umuntu yaciye umwana akunda gukorerwa, kugaburirwa. Papa wazanye iki? Waguriye iki? Wagize iki? Mwampaye iki? Yesu mwampaye iki? Njye muzasura ryari? Muzira bitewe ejo bundi mwasubiye ngo nidari ni Francine hari Amerika yose. Ni byiza cyane rwose. Njyewe ndibajya banasura ariko njye bazasura ryari? Uwo ni umwana. Yesu ashimwe. Haleluya. Umuntu ukuze ntabwo atekereza ku byo gukorerwa, ahubwo atekereza ku gukorera abandi. Yesu ashimwe. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Haleluya. Umuntu ukuze ntatinda kuba agomba kumusengera, ahubwo atinda kuba agomba gusengera kenge. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Ntabwo akenera gukorerwa cyane, ahubwo akenera gukorera abantu. Tujye gusenga Imana. Mbese uri mu rugendo rwo gukura cyangwa waragwigiye wabaye ingwingiri? Uri gutera intambwe nawe, hari intambwe uri gutera cyangwa uko wari uri ejo n'uyu munsi ni kuri kane ariko iyo ni Imana yonyine niyo itagihinduka kuko iruzuye. Ariko twebwe duhamagarirwa gutera intambwe y'ukura. Haleluya. Duhamagarirwa gutera intambwe y'uguhinduka tukagera ku gihagararo cya Kristo. Yesu ashimwe. Umwana akeneye gukura nawe ukagira umumaro mu murimo wayo. Amen. Haleluya. Umwana akeneye gukura nawe ugatangira gutekerereza ubwami, ugatangira niba warahamagawe muri ministeri, hariya ministeri yitwa Ministry Excellent Life in God International Ministries, ukamenya ngo hari iriya ministeri ntabwo yijyamo kureba abantu bayirimo, ahubwo njyayo kuko umwami yampamagariye kuhaba kandi bitekereza kuko ari ubwami bw'Imana ndi kwawe. Ntabwo ntegereje yuko abantu bazankorera, ntabwo mpabaye kugira ngo abantu bankore, ahubwo mpabaye kuko umwami ashaka yuko nanjye nkorera abandi. Haleluya. Iyo umwana tuzamenya yuko bamwambitse amarangi akiri mutoya agatangira kugurira amarangi barumuna biwe, ukeneye gukura. Uri kugura amarangi ya barumuna bawe se? Cyangwa nawe uracyakeneye amarangi ufite imyaka 17 na 18? Tujye gusenga Imana, ariko tumbere ko dusenga Imana. Amagambo tuvuze n'ay'abantu bavutse, abo ngabo bakiriye umwami bakamugira umwami. Warahindutse wabaye cyane mugisha, amaraso ya Yesu arakuhagiye, wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso.
ibirori by'umukwe wate wogejwe